Bari kaze nshuti bakunze umavu TV online uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda mwateguriwe n'itsinda rigari ry'abanyamakuru b'umubavu TV online. Izi ni inkuru baba bakusanyirije ziba ziriwe zicicikana mu bitangazamakuru bitandukanye bikorera hano ku muyoboro wa interinete kuri murandasi. Amakuru rero tuba twagiye tubakura ku bitangazamakuru bitandukanye, ariko harimo n'ikinyamakuru cy'umubavu.com, ikinyamakuru gishamikiye n'ubundi ku Mubavu TV online. Aha niho ushobora no gusanga amakuru mu buryo bw'inyandiko tuba twabakusanyirije maze tukanayabagezaho mu buryo bw'amajwi n'amashusho. Uyu ni umwanya w'amakuru rero atandukanye tuba twabasomeye mu bitangazamakuru bitandukanye. Mu mpera z'icyumweru twaraye dusoje kuri Twitter havugwaga cyane inkuru y'umukobwa witwa Fiona Mutoni Ntarindwa ushinja Dr. Christopher Kayumba gushaka kumufata ku ngufu. Minisitiri w'ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya Leta Johnson Businge nawe yinjiye muri ibi biganiro agira inama Dr. Kayumba Christopher kwirinda kwibasira uriya munyarwandakazi. Uyu Fiona Ntarindwa Mutoni usanzwe ari umunyamakuru wa CNBC yatambukije buriya butumwa kuri Twitter inyuma y'igihe hari undi ubivuzeho kuri tweet. Fiona Ntarindwa Mutoni yavuze ko ariwe mukobwa Dr. Kayumba yashatse gukoresha imibonano mpuzabitsina gato muri 2019. Dr. Christopher Kayumba nawe utajya aripfana yahise asubiza ubutumwa bw'uriya mukobwa avuga ko ari umubeshyi, ahubwo ko ariwe wakunze kumukururuka ko amutumira kuri televiziyo akorera. Dr. Kayumba kandi yavuze ko ubwo yigishaga uriya mukobwa yakundaga kumusaba kujya mu itsinda rye ndetse anamusaba kujya gukorera igitangazamakuru cye, ariko ngo we yarabyanze ngo kuko yari amaze kumenya ko akoresha umubiri we kugira ngo agere ku cyo ashaka. Minisitiri Businge nawe winjiye muri ibi biganiro byo kuri Twitter yasabye Dr. Kayumba kudakomeza kwibasira uriya mukobwa, avuga ko yakorewe ihohoterwa kuko byaba bisa nko kumucecekesha no guca intege abandi bashoboraga kwatura ihohoterwa ryababayeho. Minisitiri Businge ati kwibasira umuntu watangaje ko yakora ihohotera rishingiye ku gitsina no kumucecekesha no guca intege abandi bahohotewe bashaka gutanga ubuhamya no gutiza umurindi abakora ihohotera rishingiye ku gitsina. Dr. Kayumba nawe wahise asubiza Minisitiri Businge yavuze ko atari we watangije iriya ntambara yo kuri Twitter, ahubwo ko byatangijwe n'uriya mukobwa avuga ko yamwandagaje mu ruhame. Uyu mugabo uherutse gushinga ishyaka ritaremerwa mu Rwanda avuga ko atumva ukuntu uriya mukobwa yisunze imbuga nkoranyambaga kandi yaramaze kugeza ikirego cye mu nzego zibishinzwe. Dr. Kayumba abwira Businge yagize ati umunyamategeko mukuru mu gihugu cyacu biriya byemewe n'amategeko bihanwa n'ingingo ya 266 mu gitabo cy'amategeko ahana ibyaha. Kayumba uherutse guhamagazwa mu bugenzacyaha ngo abazwe kuri kiriya kirego aherutse gutangaza ko ibyo uriya mukobwa ari propaganda igamije kumuca intege kandi ko ari propaganda iciriritse. Kuri wa mbere tariki ya 29 Werurwe 2021 urukiko rwisumbirwa Gasabo rwategetse ko indamange irya Mugwiza Yvonne akomeza gufungwa by'agateganyo kuko ingingo ze z'ubujurire rubona nta gaciro zifite. Hifashishijwe ikoranabuhanga rya video conference kubera icyorezo cya COVID-19, indamange yumvise isomwa ry'uyu mwanzuro ari muri gereza afungiyemo n'urukiko ruri ku cyicaro cyarwo. Indamange aregwa ibyaha birimo gushoza imvururu n'imidugararo muri rubanda, gutesha agaciro ibimenyetso bya genocide no gukwirakwiza ibihuha hakoreshejwe ikoranabuhanga ibyaha wahakana. Umucamanza yavuze ko kuba Madamu Idamange yarasinye ku nyandiko mvugo ivuga ko yasatswe ari uko yemera ibiri muri iyo nyandiko. Madamu Idamange avuga ko yasatswe kandi agafungwa mu ijoro mu buryo butemewe n'amategeko, kimwe mu byo yashingiyeho ajurira ngo arekurwe akurikiranwe adafunze. Umucamanza yavuze ko ibyo byabaye kuko ariwe wanze ko
inzego zinjiriwe ku neza ku masaha yemewe. Umucamanza yavuze ko uru rukiko rugumishijeho icyemezo cy'urukiko rw'ibanze cyo kumufunga by'agateganyo iminsi 30 mu gihe ategereje kuburana mu mizi. Madamu Indamange yahise asaba ko urubanza rwe mu mizi ruzabera imbona nkubone akaburana arebana n'abamurega. Umucamanza yamusubije ko ibyo nta mwanzuro yabifataho ndetse rumusaba ko agomba kubisaba mu nyandiko. Kuwa kabiri tariki ya 9 Werurwe 2021 nibwo urukiko rw'ibanze rwa Gasabo rwakatiye Indamange iryamugeza Yvonne gufungwa by'agateganyo mu gihe cy'iminsi 30. Umuryango w'abantu 10 wo mu mudugudu wa Susa mu kagari ka Ruhengeri mu murenge wa Muhoza mu karere ka Musanze umaze igihe ukuye mu byawo uravuga ko buhasigaye imbaraga za Perezida Paul Kagame n'Imana kuko ari bo bawurengera. Uyu muryango umaze iminsi usembera mu baturanyi kuko wakuwe mu mitungo yabo urimo inzu ebyiri babagamo tariki ya 16 Werurwe 2021. Bajyambere Silas ariwe mukuru w'uyu muryango yagurishije kimwe mu gice cy'isambu muri 2013 n'uwitwa Manene Radisilas nawe nyuma muri 2015 aza kugurisha n'uwitwa Igitangaza Anne Marie ariko mu izina ry'umuzungu w'umuholandi witwa Hendrik. Nyuma ngo uyu muzungu yababujije epfo na ruguru ababwira ko ubutaka bwose batuyemo ari ubwe bigera naho haje abahesha b'inkiko bakora no mu gice bari batuyemo. Bavuga ko uriya munyamahanga yagiye gukoresha ihinduza ry'ibyangombwa by'ubutaka akaba ubutaka bwose burimo n'ubwari bwarasigaranywe n'uriya muryango mu gihe bari kubara ubwe ubundi bwa bariya bugasigara. Bavuga ko hagombaga kuba ibyitwa subdivision kugira ngo ubutaka bwahoranywe n'umuntu umwe ariko bukaba burimo abarenze umwe buri wese yandikwe kubwe. Iki gikorwa nticyabaye ahubwo uriya muzungu yagiye kubaruza avuga ko buriya butaka bwose butarimo nubwo yaguze bwose ari ubwe. Nyuma haje no kubamo ibibazo ubwo uriya witwaga Igitangaza Anne Marie wari umugore w'uriya muholandi baje gutandukana baketabaza inkiko kugira ngo bagabane imitungo ariko umuzungu akaza kwegukana buriya butaka. Uyu muzungu yakomeje kujya mu buyobozi avuga ko ubutaka bwose ari ubwe ndetse muri Werurwe 2019 uriya muryango ukamenyeshwa kuzava muri ubwo butaka. Abahesha b'inkiko bagiye gusaba uyu muryango kuva muri buriya butaka ariko ntibabikore kuko bumvaga ko ari akarengane biza kugera ubwo bakurwamo ku ngufu tariki ya 16 Werurwe 2021. Bavuga ko ubu babona nta wundi wabarenganura uretse Imana na Perezida Paul Kagame nk'uko tubikesha ikinyamakuru Bwiza. Abaturage bagize ingo 10 ho mu mudugudu wa Bishikiri baje komekwa ku mudugudu wa Kabuhunde ya kabiri akagari ka Gacuriro umurenge wa Kinya mu karere ka Gasabo ho mu mujyi wa Kigali. Baravuga ko nyuma yo gukurwa mu byabo ntangurane bahawe ubu babayeho nabi babuze aho kuba ndetse ko inzara bamereye nabi bakaba basaba Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kubarenganura. Aba baturage bavuga ko iyi mitungo yabo bakuwemo babishwe ko bagiye kuguranirwa gusa ngo byaje kurangira basenye bamazi yabo bafite ibyangombwa. Bavuga ko bari batuye ahantu guhera mu mwaka w'1985. Umwe muri bo witwa Mukaruhunga Theodosia mu kiganiro agiranye n'Umubavu TV Online n'Umubavu.com yagize ati twasenywe n'amazi yaturutse muri gurufe nimurwa mu mazi yanjye mbayemo guhera muri za 80 nabwo nsenyewe na leta. Amazu afite agaciro ka miliyoni 20 barahanyirukana ntangurane. Nari nishoboye mfite amazu nkodesha mfite na kantine none ubu tubayeho nabi nabuze icyo ngaburira abana turashonje maze amezi 7 ntishyura inzu none bagiye kunsohora sinzi iyo nerekeza. Mugenzi we Mukashema Drosera nawe yagize ati nasenyewe amazu yanjye afite agaciro ka miliyoni 25 nkurwa mu byanjye ntangurane mpawe kandi barambariye none nabuza homba inzara itumereye nabi turifuza gutabarwa. Undi witwa Mujawageze Trifina ati nasenyewe amazu yanjye nabayemo guhera muri za 80 nirukanwa ahantu hanjye hafite agaciro ka miliyoni 40 ntangurane mpawe nahabi 20 amezi 2 none ubu ntarumiwe nabuze aho kuba inzara iratwishe tumerewe nabi twabuze iyo twerekeza. Naho witwa Mukabutera Francine nawe waganiriye n'Umubavu.com avuga ko basenyewe amazi yabo yubatswe mu gihe cy'1982 ntangurane bahawe none ubu bakaba basembereye ati turi mu buzima bubi cyane nkanjye amazu yanjye yasenywe
umwe afite agaciro ka miliyoni 70 nakodeshaga amazu nkabona ibidutunga none binzarira twishe umugabo wanjye yarantaye kubera kubura icyo aha umuryango mba mu cyumba kimwe kwataye umutwe twabuze icyo twakora mu rwego rwo gushaka kumenya icyo ubuyobozi buvuga kuri iki kibazo umunyamakuru w'Umubavu TV online numubavu.com yagiye ku biro by'umurenge wa Kinyinya asanga umunyamabanga ashingwabikorwa Nduwayezu Alfred adahari amuhamagara kuri telefone ngendanwa inshuro enye ntiyitaba amwohereza ubutumwa bugufi bigaragara ko yabusomye ntiyasubiza kugeza ubwo iyi nkuru yatangajwe aba baturage bavuga ko iki kibazo cyabo bakigejeje ku nzego zitandukanye zirimo umurenge akarere umujyi wa Kigali ndetse ko na ministre Ishyaka wayoboraga ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu yahageze akavuga ko ziko bishyuwe none kugeza uyu munsi bakabavuga ko bimwe ingurane z'ibyabo bityo bakifuza ko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ariwe wabarenganura Abantu 64 bakuze ikizamini cyo gupiganirwa umwanya w'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Ruhango bose baratsinzwe none umwanya wasubijwe ku isoko hashize umwaka urenga wahoze ari umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Ruhango Uwimana Fortune yirukanywe muri uwo mwanya umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valens yavuze ko nta wundi barabona umusimbura kuko 64 bawupiganiye bose batsinzwe n'ikizamini umwanya usubizwa ku isoko Habarurema avuga ko muri abo 64 bawushakaga nta numwe wabashije kuweguka yavuze ko aba bose bakoze ikizamini cy'ikiganiro interview avuze ko icyorezo cya COVID-19 cyabaye imbogamizi kuko bitakwemera ko abantu 500 bakora ikizamini batahurizwa hamwe yagize ati umwanya twongeye kusubiza ku isoko uzongera upiganirwe Habarurema yavuze ko ubu inshingano za gitifu zirimo gukorwa n'umuyobozi w'imirimo rusange division manager nubwo bivunanye uyu muyobozi avuga kandi ko akarere gafite icyuho cy'abakozi 30 urwego rw'akagari imirenge no mu karere bigeze kuri 91 n'ibice 9 ku ijana bamwe mu bakozi bavuga ko uyu mwanya utari gushyirwa ku isoko kubera ko wari urimo nta makosa cyangwa ibyaha yashinjwaga usibye ngo kuba atarumvikanaga n'umuyobozi w'akarere bakavuga ko amakosa bamugeretseho yinyereza ry'amafaranga ya leta no kudashyira mu bikorwa inama zatanzwe n'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta byakozwe n'uwamubanjirije meye umwe yagize ati usibye kuba baramurenganyije banamugeretseho amakosa ataraye ubu yatakaje akazi aba bakozi bavuga ko nubwo ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango buvuga ko abo bantu 64 bose batabashije gutsinda ikizamini bishobora kuba ari ukuri cyangwa se bikaba biterwa no kuba yifuza ko ajya muri uwo mwanya atabonetse uyu mwaka w'ingengo y'imari uzashira akarere kadafite gitifu wako n'abo bakozi 30 nk'uko tubikesha ikinyamakuru Museke Abantu batari munsi ya 32 bapfuye naho abandi 165 barakomereka mu mpanuka ya gari ya moshi yabereye rwagati mu Misiri nk'uko abategetsi babivuze Ibice bigendamo abagenzi byarenze umuhanda wa gari ya moshi birabirinduka ubwo gari ya moshi ebyiri zitwara abagenzi zagonganaga hafi y'umujyi wa Tarta uri mu ntara ya Sohag Ferezi z'ubutabazi bwihuse zafashwe muri gari ya moshi imbere y'abantu batazwi bituma gari ya moshi inyuma yituraho nk'uko byatangajwe n'urwego rw'igihugu rwo gutwara abantu muri gari ya moshi nk'uko BBC bitangaza Perezida Abdel Fattah al-Sisi yasezeranyije ko ababigeze mu ruhare bazafatirwa ibihano bikomeye mu butumwa bwo kuri Twitter yagize ati uwari we wese wateje impanuka ibabaje kubera kutagira icyo yitaho cyangwa kubera ruswa cyangwa ikindi bisa agomba guhabwa igihano gituma atazabisubira nta kurobanura cyangwa gutinzamo iyo mpanuka yabereye mu ntera igera hafi kuri 365 za kilometero mu majyepfo y'umurwa mukuru Cairo gari ya mushimwe yari iri mu rugendo hagati y'umujyi wa Luxor mu majyepfo y'icyambu cya Alexandria kiri ku nyanja ya Mediterranea mu gihe indi yari iri mu rugendo hagati ya Cairo na mujyi wa Aswan mu majyepfo ya Misiri imodoka zimbagukira gutabara ambulance zirenga 70 zo hejurwe ahabereye iyo mpanuka ngo zijyane ku bitaro abakomeretse amafoto yaho byabereye agaragaza ibice bya gari ya moshi bitwara abagenzi byibiranduye hafi y'umuyoboro w'amazi
umugabo wari uraho yabereye yabwiye ibiro ntaramakuru Reuters ati dukeneye ko hagira umutegetsi uza akareba ibyabaye ntabwo bashobora gukura abantu munsi ya za gari ya moshi yongeyeho ko hakenewe imashini iterura ibintu biremereye yo gufasha mu bikorwa by'ubutabazi ati abantu bapfuye ntidushobora no kurokora abakiri bazima Minisitiri w'intebe Mustafa Madburi yasuye aho habereye impanuka asezeranya amafaranga y'impozamarira ku miryango yabuze abayo Bwana Madburi yavuze ko leta izakomeza kuvugurura imishinga ya gari ya moshi mu kwinda izindi mpanuka zica abantu nk'uko byatangajwe n'urubuga rw'amakuru Ahram Online rwo mu Misiri Mu Misiri hakunze kuba impanuka za gari ya moshi ku ruhande rumwe zitewe no kutitabwaho kw'inzira ya gari ya moshi ndetse n'ibura ry'ishoramari muri urwo rwego Imwe mu mpanuka zahitanye abantu benshi cyane ni yabaye mu mwaka wa 2002 igahitana abantu 373 nyuma yuko hadutse inkongi y'umuriro muri gari ya moshi yerekezaga mu majyepfo ya Cairo Kuri iki cyumweru tariki ya 28 Werurwe 2021 Perezida mushya wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan yirukanye umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rushinzwe ibyambo Tanzania Ports Authority Engineer DFDD Kakoko Uyu muyobozi yirukanwe nyuma yuko ibiro bya Perezida n'iby'umugenzuzi w'imari bashyikirijwe raporo y'umwaka wa 2019 na 2020 igaragaza ko muri TPA hanyererwe miliyari 3.6 z'amashilingi ya Tanzania. Mama Samia atangaza ko uyu mwanzuro wafashwe kugira ngo Kakoko atazabangamira iperereza rigiye gukorwa n'urwego rw'igihugu rushinzwe gukurikirana ibyaha bya ruswa n'inyerezwa ry'umutungo PCCB kigamije gushaka irengero ry'amafaranga nk'uko ibinyamakuru byo muri Tanzania bitangaza. Perezida Samia yagize ati ubwo Minisitiri w'intebe yakurikiranaga iki kibazo twirukanye abakozi bato 5 gusa ubu ntegetse ko umuyobozi mukuru wa TPA yirukanwa kugira ngo hakorwe iperereza kuri iri nyerezwa kuva yagera ku butegetsi Mama Samia Suluhu Hassan asimbuye nyakwigendera Dr. John Pombe Magufuli yitabye Imana kwa 17 Werurwe 2021 azize indwara y'umutima uhinduye umuyobozi wa mbere yirukanye nk'uko bitangazwa na BBC Ndabashimiye cyane kuri mwese mwakurikiye aya makuru tuba twabakuriye mu bitangazamakuru bitandukanye kandi tubasaba kugira ngo mujye mugira uruhare muri aya makuru namwe mudufashe gukwirakwiza izi nkuru ziba zitandukanye dore ko hari benshi batabasha kubona umwanya wo kuyasoma bayakuye mu bitangazamakuru bitandukanye harimo numubavu.com reka rero tubashimire cyane kuko tuzi neza ko mugiye kudufasha kandi gukomeza gukwirakwiza ndetse gusharinga mu ndimi z'amahanga no kugeza izi nkuru ku bantu batandukanye kugira ngo babashe kubona aya makuru dore ko hari benshi baba batamenye ko Umubavu TV online ufite ibiganiro byiza nk'ibi ngibi reka rero tubashimire kandi dushimire cyane namwe mwakoze subscribe nabandi mukurikira ibiganiro byacu ariko mutarayikora gusa icyo twabashishikariza no kugira ngo muyikore kugira ngo mujye mubasha kubona amakuru ku gihe kandi mu buryo bwihuse mu buryo bw'ikoranabuhanga kuko hari abantu benshi batajya bamenya impamvu yo kubwira abantu ngo bakore subscribe ariko impamvu nyamukuru ni ukugira ngo niba dushyizeho inkuru cyangwa se dukoze amakuru nk'aya ngaya meza tukayabagezaho mubashe guhita muyabona ako kanya muhite mubona notification cyangwa se mubona ikintu kibamenyesha yuko dushyizeho inkuru nshya wowe rero uhita uyibona ikimara kujya iyo tukimara kuyishyira ukarubanda wowe uhita uyibona mu bambere ntago bigusaba rero kujya gushakisha amakuru twabashyiriyeho kuko turabikumenyesha ku bwacu bitewe nuko wiyandikishije ibyo rero binatuma tunamenya imibare nyayo nyakuri y'abantu dukorera kuko turabakozi banyu turabagaragu banyu niyo mpamvu mudutuma hano tukajyayo aho dufitiye ubushobozi bwo kujya tujyayo nimukomeze rero mudutere inkunga mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi mukomeze mukore ku buryo ibi biganiro
mubasha kubigeza ku bandi mu buryo bwihuse nk'uko namwe tuba twabibagejeje mu buryo bwihuse. Mugire ibihe byiza cyane rero, turabakunda kandi amakuru yacu nakagaruka. Mukomeze muhahe muronke aho muri hose, mukomeze mugire ibihe byiza cyane, muharanira ko demokarasi iganza, ukuri n'urukundo bigwire muri mwebwe. Mugire ibihe byiza cyane, turabakunda. Bye bye.